azice Goliyati na 7 Goliyati afite 7 Murase Jacques ari hano umugabo yamaguruka yamuvuga ngo umwana wacu ngo yaje kudusura isuko nayo ukundagira kuzuka kwa Yesu noneho korali zikaririmba nako bireye korali zikaririmba noneho hariho strategy nyine kuririmba icyo gitondo cy'ubugingo nico tuzohuriramo n'abacu bose batubanjirije n'uyu mwene data badukuwemo n'abandi rero bose bavuye mu isi banesheje bose babaye imishasho akuzo bintu naco asifiwe haleluya turi mari suba sero mwebwe mwese kazamba boni nyuma yacu ko murabona no kwisubiza inyuma se nari mu cyiciro cya mbere abandi mwese mwambabona mwumve ko tumushimiye mu izina ry'umuryango. Murabizi kuko hari abavandimwe ba Isaac dutegereje bazava hanze. Ntabwo nkwiye kuja niganyira nibazukwe ejo zabamerewe atamibuka y'ukwibonaho imenya ijoro ryose uko bihana. Ntabwo nkwiye kuja niganyira nibazukwe ejo zabamerewe atamibuka y'ukwibonaho imenya ijoro ryose uko
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuzamuri ibiganza utere haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Zamuri ibiganza bya utere haleluya. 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 Yesu yamarana kuzuka vuba hanyuma yagiye ijuru abadamu ngo binjira muri yava ngo barareba ngo basanze imyenda imuhambiriye aho ngaho ngo basohokana ibineza neza ngo n'ubwoba marayika barababwira ngo nimugende mubwire intumwa ngo mubwire n'abandi bantu bose ngo mubabwire kuko Yesu yazutse. Abadamu nibo bajanye message ya mbere. Haleluya. Kuko Yesu yazutse. Duhimana ishusho cyane. Ahimbaza umwami Yesu. Haleluya. Yesu rero amaze kuzuka, hari ibintu yakoze. Asifiwe. Yesu ngo yazukanye, yarazutse arazuka. Muri cyo gitondo. Icyantangaje cyo birizi tubwira. Ngo yarazutse azukana n'abera bose. Duhimana ishusho. Asifiwe. Yarazutse azukana n'abera bose. Aho ngaho rero niho hantu hazahashisha. Aho ngaho niho abantu bazasaba kugira ngo bumve. Yesu ngo yazukanye n'abera bose. Ndetse noneho muri icyo gihe cyo azuka abatubanjirije kera. Ibice cya 15 cy'Abakorinto. Abakorinto bazarababye. Haravuga ngo Yesu ngo amaze kuzuka. Ariko Pawulo introduction yakoze. Yaravuze ngo ubutumwa ndabwira. Ngo ndababwira ngo Yesu Kristo ngo wazutse ubutumwa nabasha kubabwira na mbere. Haleluya. Haleluya. Arababwira ngo Yesu Kristo amaze kuzuka. Avuga abo yabonekeye amaze kuzuka. Haleluya. Aravuga ngo yabonekeye. Avuga abigishwa yabonekeye. Avuga n'aba Yakobo. Aravuga ngo abonekera n'abasaga 500. Aravuga ngo abonekera n'intumwa zose. Pawulo baje kujandika. Aravuga ngo naje arambonekera. Ngo nyuma y'abandi boneke. Asifiwe. Haleluya. Uko neza biza bitwereka ishusho yaho. Habaye ishusho itari ubwoba Yesu amaze kuzuka. Ngo yanyuze mu birere bibiri. Komantere ko zazikwa ko abantu bacukumbura bibiri. Duhimana ishusho cyane. Nashoje izina rya Yesu. Ngo anyura mu birere bibiri. Ngo hari birere bibiri yanyuzemo. Duhimana ishusho. Kuze mukozi. Muraho neza. Duhimana ishusho cyane. Sifa kwake. Ufite Imana. Wanasifiwe. Nani yokera haleluya nyine yanyindi yo hejuru cyane. Ariko niba ngombwa ndayitera. Asifiwe. Noneho mu kirere cya mbere yanyuzemo ngo yanyuze mu kirere cy'abapagani uhera kuri Kayini ukageza kuri Herode. Ngo akigera barababwira ngo mwebwe ngo nanze kumvira ngo none gusigara ngaho n'abandi bose bazagira ati ibyago byararangiye. Ngumaho niyo mpamvu umuntu wese ufatizera umwami Yesu azosanga bakayini. Asifiwe. Haleluya. Ariko kiza kitunezeza ngo anyura mu kirere cya kabiri. Ikirere cya kabiri rero n'ikirere cy'abera yanyuzemo. Mutekereza abantu bazutse hakazukana ba Ibrahimu. Igihe cyabo hari ahantu cyanditse mu itangiriro Yosefu. Timuzi ko Yosefu ari washanye bene wabo mu Giputa. Ngo amare mu Giputa bamaze gutura bamaze kubaho. Yosefu arahanura. Ijambo yahanura ryarantangaje. Ngo yabonye ibyo kuva muri Egiputa kwa Bisiraheli. Ngo ategeka ibyo amagufwa ye. Kurya bari ko bava mu Giputa bashoreye bagiye kugeza no kwisanduku ry'Imana bashoreye bagenda. Kurya n'amagufwa ya Yosefu bari bahetse. Bari barabwiwe Yosefu rero ngo amagufwa yaje ntagasigara. Muzo mpambi iyo muhaye musho. Kuko hari ikintu yari kwahabona.
Sifa kwake Mungu. Hari kitu alikuwa hapo. Ndio. Ukuhari sio tubona. Ukuhari kintu twatubona. Uyu mama dufite. Sumaze kubisoma wa. Ukusiki twatubona. Ko turabona hirya y'ibijigo by'intare. Hirya y'umubabaro. Ndio. Hirya y'umubabaro. Hariho ivyo twatubona. Yosefu yari kwavuga arababwira ngo aya magufa yanje ndabitegetse. Ndabihanuye aya magufa yanje. Ntimukayasiga ino. Muzoyajana. Umuntu wahanje waguze sambu bato abahanga ayo magufa ya Yosefu ni Yoshua tubaragatse Kanani Yoshua sogeje Kanani ukunye yarabonye ikirero Yosefu yaravuze ngo ndabona igitaramo kigiye kuzobaho ubwo gitaramo yarabonye ni umunsi Yesu azazuka ariko ngo gitaramo nanje ndashaka kuzokibamo kunye umunsi Yesu azuka Yosefu nawe yazukanye n'abandi Haleluya. Ndahimbaza umwami Yesu. Amen. Yesu rero ngo anyura ngo hagati y'abera ngo bazutse barangije asifiwe. Haleluya. Tujanditse muri gitabo ariko ngo yanyuze muri ico kirere noneho bahanyuze ngo bakazoguma kumurangirana ngo bakazaguma kuvuga ngo nguyu ngo Ibrahim akamubwira ngo singuyu wo nizeye ngo kuko ngo ariyo mana ngo izura bapfuye ngo ikiti bitariho ngaho ari biri kuko umunsi Ibrahim yashoye umwana wo gujanye kurutambuka kuri Moriya buriya icyatumye abindendera nuko yari yamaze kumva kuzu Bibiliya bivuga mu Hebrayo iravuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Ibrahim ngo ashana umwana wo kumutamba ngo kuko yibwiye yuko ngo ari buzuke kandi yaratamuva umuzuko icyo yaratarabona n'amakuru n'uwazutse ariko ngo yumva umuzuko kandi kujya kuzuka kera yari yabonye Yesu Kristo kazoza akazura abantu. Atukuzwe ngo kasi. Haleluya. Badaudi bakamuvuga ngo nguyu naje nizeye. Asishwe sa. Haleluya. Umunsi nica Goliyati ndarwo nizeye. Umunsi ko Goliyati yicishwe ibuye se. Muzabura ngo yabuye ninde? Yabuye ni Yesu Kristo. Duhimana ishoje cyane. Atukuzwe. Kandi yabuye naje gusanga aho riba. Naje gusanga aho yari kuye. Kuri yari yabuye gusa ntiyaritoye ku musozi. Sibuye yafuye gutoragura gusa. Yaritoye muri gahunda. Nubwo yatoye yari amabuye imutubiye dutanu ariko kera yari amaze kubisanga muri Bibiliya. Musome mu Balewi. Bibiliya iravuga ngo umuntu uzatuka Imana ngo azicishwa amabuye. Dawudi yanavuga ati iri ni itegeko ry'Imana. Imana cyubahiro. Haleluya. Kandi ari amabuye atanu. Timuzi ko ateye amabuye atanu. Kuriya yari yatoye kugira ngo azice Goliyati na 7 Goliyati afite 7 murabisoma muri Bibiliya mu ngoma niho bazabivuga neza cyane. Amaze kwica Goliyati abo yatoje mu mwuka baramubwiye guhagarara abo bandi natwe tuzabira gute tuzobarwanya tubice ariko bimwe nabo byari bifite intoki 6 n'amana 6 ariko bicishwe inkoni bafite ibicumu n'amatu kubera kwizera umwami Yesu atukuzwe asifiwe bile. Haleluya. Badabora bakavuga ngo singuyu wo nizeye umunsi nagiye kurwana sisera timuhabu umugona singuyu aho bade barusi bakamafu atubara kugira ngo kakanyabugabo kwa gushirwa n'amanga nariko mvuga ngo sinsigara iMoabu ndajana n'amabukwe kamubwira ngo winyingira kugusiga aho uzaje niho nzaja aho uzarara niho nzarara Imana yawe niza Imana yaje kuko mungari kugira ngo ni singuyu wona nababonyemo ako munsi baramu kuntu yavuze baravuze ngo niko ndababona bene wacu Ndio. Niko ndababona wanasifiwa sana niko ndababona niko ndababona Haleluya. Murahoba Duhimana shubahiro. Haleluya. Nigeze kugera ahantu hamwe igihe kimwe noneho aringiye kuramukanya ngo bamare bajana tuja mu kanisa ariko nyine bampinze bari bampinze kubera ko nyine nari mvuye ahantu ariko kabajana ntaza kandi basikumva kuvuga ubutumwa ndetse abantu baramumaze ati se Jacques ntimumuhereza
inama ya miterano nako ndavuga iyo nari iyo ngiyo za Ethiopia niyo nari bamavuga ngo simbwiriza ngo umuntu yobwiriza ngo byokunda mwana ngenda mu ikanisa ako ye ikindi kikundi gute ndagenda mu ikanisa nyine usari kuvuga ngo basoro ururimi gusa kuvuga ngo bavuge ngo Pastor Jacques ari hano umugabo yamahaguruka yamuvuga ngo umwana wacu ngo yaje kudusura ntamuvuga umwana wacu ese ko nawe ukundagira gute kuzuka kwa Yesu noneho korali zikaririmba nabwo bireye korali zikaririmba noneho hariho strategy nyine kuririmba korali zikaririmba umuntu ko twari tugize korali zikaririmba noneho ari abakobwa ari abahungu n'abahagaze oya kundagira cyane ungize umutwe wo gucyana ngize cyane amaze kubona gusukunga abantu baboshe uburyo birimba gutya ngo buce umupasiteri umwe aramvuga ngo nzoze kumusura ndagenda ngiye kumusura noneho turaganira ambwiye ubuhamya bwe ukuntu akijya kijijwe turashorerana ndetse dushaka nko kuzuzwa baranateka turarya igitaramo kirashuka noneho ngo marega nanjega mumva se ko tureka gusenga kera nahagutse musenge ngo ngire ngo mpavuga musenge nama mbona yinjiye mu cyumba bamavugana n'umugore yahijya mu cyumba bakoze nk'akanama ngo bamare baragaruka ngo amare bamavanga amategeko ngo ntiwosenga ngo ariko ngo bamare bakora ikintu kimwe cy'igitangaza ngo bamare uwo mupasiteri yanga ko nsengera ngo mu nzu byari ibyifuzo ariko muzo bisengera iyo Yesu yagize gute nivuge ngo Yesu yarazutse izizi kibazo dufite ubutumwa bwiza tuvuga ishingiro saya mata orero dufite ishingiro ry'abizera bose ishingiro ry'abizera bose Kristo wazutse haleluya ipaso rami Yesu noneho Yesu rero abo ngabo ico gitondo cyaba hari igitondo cy'ubugingo ico gitondo kizabiruje haleluya Yesu impamvu Yesu yazutse bwari ubutsinzi budutsindira ko ibintu kabitanu mureke mvuge kimwe gusa cyangwa ikintu cyari kibayeho hari hatsinze icyaha cyari gitsinzwe habaye gutsinda icyaha asifiwe Imana Amina Yesu abari muri Kristo Yesu ndateka bazagira bazatirwaho kuko itegeko ry'umwuka ryatubatuye itegeko ry'ijambo asifiwe haleluya Bibiliya iravuga gutaya Bibiliya iravuga Petero yarabivuze ngo ubwo yikoreye icyaha cyacu ngo ibambarwa ku musaraba turashima ko icyaha cyapfuye kandi cyapfuye Yesu amaze kugira gute namaze kuzuka ikindi cyakuweho ni umuvumo turashima Imana ko nta muvumo kituriho Yesu yamaze kuzuka umuvumo tuvaho Imana turayo haleluya gatatu rero ni ikindi kituhadutaramiyeho n'ubugingo urupfu rero umunsi Yesu yazutse urupfu rwari rupfuye ni ukuvuga ngo umunsi Yesu yapfuye yishe urupfu kuko urupfu nirwo rwari rwaratwishe Yesu aza dawa ya moto ni moto Yesu aza gupfa kugira ngo yice urupfu Imana turayo kandi umuntu yacumuriye ku giti kandi umuntu yaboneye ubugingo ku giti bijuzurira mu kuzuka Yesu ngo amaragira gute Yesu ngo amarazuka urupfu ruba ruratsinzwe niyo mpamvu abantu bapfiriye mu mwami abo bose bafite ubugingo iyo wizeye umwami Yesu ubu kamirikishije ko Yesu yazutse Imana turayo haleluya ni ukuvuga ngo buzutse Pawulo amaze kujandika aravuga ngo twapfanye nawe tuzukana nawe ntabwo ari ukuzuka kwejo bundi kuzaza umaze kwizera umwami Yesu ubuzukanye n'abera bose gitondo cya gatatu ni umunsi dutegereje ibindi byarabaye byose asigaye igitondo kimwe igitondo cya kane nico dutegereje twese abantu bose barabangiriye bati gutoka ikigigi twasomye umunsi Yesu azagaruka bizajitwa ngo ni igitondo ico gitondo ni igitondo cy'ubugingo haleluya Yesu kandi mwumve mbabwire
duhimanitswe icyo gitondo cy'ubugingo nicyo tuzohuriramo n'abacu bose batubanjirije n'uyu mwene data badukuwemo n'abandi bera benshi batugiye badukurwamo twese turategereje igitondo hazobaho Jeredine yararirimbye uwo munsi ngo Imana izaturirimbira ngo niba izaririmba base ngo niba izaririmba tenoro ngo niba izaririmba arito bari kumva icyo nzi neza uko izaturirimbira bamara yamavuga ngo bizaba ari ibirori uko ndimubona uko dushonje duhishima kandi duhishima igitondo kizaza kandi icyo gitondo ndakikwifuriza duhimana ishwahiro Elaforia ahimbaza umwami Yesu Haleluya Yesu zamura Imana ishwahiro Amina kwa Mungu zamura Imana ishwahiro Haleluya Yesu Egihuriro Era bose bavuye mwisi banesheje isi ya Satani ndetse n'umubiri muzahanga tubeka bakora akantu gatoya hari umunsi mperutse niba nararose niba narahishuriwe sinamenye ko nageze ariko sinzanerekwa sinzi ukuntu byangendekeye none ngo mbona turi ku murambi muremure ariko udaheka none mbona ngo turiruka ako yeme hari ibintu bimwe biza bintangaza naje gusanga indwara ikomeye kuruta izindi zose ni ubusaza uzi ko ubusaza buzagenda bukurya bukagenda bukurya iyo ugejeje imyaka 78 utoba ukibasha no guhaguruka utoba ukibasha no kugira ubusaza ni bubi ariko ntekereza mu ijuru ukuntu twese tuzoba nta muntu uzoba abantu bose bazoba babaye imishasho ariko izo bintu nabyo asifiwe Haleluya Imana isabahe no ahimbaza umwami Yesu Haleluya nimurahire ko atari ko bizogenda uko hari abasaza bazoba mu ijuru hari n'abantu bato bazoba mu ijuru twese tuzoba twambitswe imibiri misha siko bimeze noneho ngo hazobaho gusa kwiruka kandi ko kwiruka nako kwarantangaje umuhungu umwe no twarataramye umunsi umwe yanavuga ngo we ngo ikintu cyamunejeje ngo yatekereje ngo ukuntu ariko se hari undi waravuze ngo se mu ijuru tuzonezerwa ngo bimeze gute undi mu gitaramo hazavuga ibintu byinshi undi yamubwira ngo tuzuza tugenda ngo nituja guhwera yari yavuze nawe uko abivuga undi nawe yamavuga ati noneho nabitekereje twataramye twatwahuye neza yamavuga ngo noneho njewe ntekereje ukuntu ngo tuzovuga ngo twasibiyeyo twarayeyo twiriweyo ngo tuvugana ngo twasibiye mu ijuru yari yabitekereje cyane ariko nimureke mbabwire gatoya Haleluya Nimalosa vila kisato fari noneho hazoba ibintu kandi iryo ijuru ni iry'inka n'iry'inyamaswa se ijuru ni iry'abantu n'iry'abizera n'aba badukuwemo namwe mwicaye aho ngaho uku turabukereye asifiwe twicaye n'aha ngaha ko turagomba kwambara imyenda y'umutashyi kandi Yesu gusa asigaye ifirimbi Haleluya noneho hazoba umuririmbyi yarabivuze ngo batoka mirima batoka amagonje hazoba gushabira noneho twese ngo duhure narabirose ejo bundi mbona ngo turi ku murambi mbona ko turi ariko twiruka ku murambi udaheka umurambi nawe warantangaje ariko mbona mu cyiciro cy'imbere kaza mbona turi kumwe na Ibrahim mpagaze iruhande na Dawudi na Mosi ndetse kaza mbona na Yoshua hariya usenere mwebwe mwese kaza mbona inyuma yacu ko murabona bakwisubiza inyuma se nari mu cyiciro cya mbere abandi mwese mwababona muzamuri barisha hari abantu bigeze kumbwira barambwira ngo bano bahungu baza baririmba babazuru ngo bararepese kandi bazi guhimbaza ngo bamara bavuga ngo barepete ngo aribo bazorepetesha mu ijuru bazoririmbira ngo nibo bazakira ariko bakukubita Yesu muna nabwire asifiwe Haleluya Bibiri iravuga ngo mbona ijuru risha ngo nisisha ngo mbona abera ngo bazamurwa kwimasha Atubona abera bazamurwa bavanwa muri isi bagendaga
n'abagihamire n'abamukuru ahimbazo Yesu n'ababeza n'aburi marisho cyane n'abakashobika n'abakamurisha otari masika logari. Umunsi abantu bapfa hano kuri Rusizi hano mu Kamanda n'umuntu wangije yarambiye ngo umunsi abantu bapfa ngo ingoma zaravuze mu ijuru ngo abasirikare bari hano hakuno mu Bugarama ngo barazumva ngo bumva na chorus bari kubaririmba ngo baje gutega abashitsi duhimana icyo Atukuze umukozi. hari n'abandi bagabo banza ku ndondo nabo ngo bishwe n'abashenesi ariko ngo uko bariko batema imitwe ngo indirimbo ziraririmba kuri Kirumba indirimbo ngo zira gute zirayimba duhimana icyo Atukuze. ahimbazo Yesu ufite ushiringiro rero n'ubugingo ni igitondo Imana iduhishiye ndakwifuza kuza muri icyo gitondo tuzabonana muri bene data badukuwemo n'abandi bose twese urugendo n'urungubu mukomere mushikame reka nguhereze utereza haleluya kazibiri cyangwa uvuge ijambo ritoya numara ubu ariko nyine shiramo
gutanga haleluya hanyuma umuntu agasubira akavuga ngo muraho, ariko niko biba bimeze. Reka dushimire abantu bose. Turashimira abayoboye gahunda y'amateraniro, Pasiteri Imana ibahe umugisha. Turashimira n'abavugabutumwa nubwo bamaze kugenda ariko mesaje iraza kubageraho. Turabashimira kuba babanye natwe, baje kutuba hafi kugira ngo badukomeze mu ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Turashimira abaririmbyi bagize neza kuva dutangiye, babanye natwe, Kanyambo na timu yose. Mu by'ukuri imitima yacu irazirikana iyi nkunga murimo mudutera. Mureke kureba inyungu uyu munsi. Imana yagize neza, mwagize neza cyane. Turabashimiye n'umucuranzi wacu Aimable, tunagusaba uzaza uboneka buri gihe, turabigusabye. Nubwo abacuranzi bagira za gahunda zinshi, ariko nk'umuryango noneho turabigusabye ujye uboneka. Turashimira abantu bose muri rusange, umuntu wese watekereje kugira ngo aze ngabane natwe, akabirarana akabibyukana akabyiriranwa aho mwiriwe mu mirimo yanyu mukaza guterana natwe. Nimwe humure ryacu, mwagize neza. Iyo tubabona turahumurika cyane kandi turakomera cyane. Imana ibagirire neza. Umuntu wese ahari mwumve ko tumushimiye mu izina ry'umuryango. Murakoze cyane. Hanyuma gahunda zikomeje ni kuko twabivuze, murabizi kuko hari abavandimwe ba Isaac dutegereje bazava hanze, tuzashyingura ku wa gatandatu. Uko gahunda zimeze, ariko ibitaramo birakomeje. Dutangira saa 10 tugasoza saa 1. Nubwo amasaha yarenzeho, nibisanzwe iyo umwuka wabaye mwinshi no kubyihanganira, ariko dusoza saa 1. Muzakomeze mubane natwe, dukomeje kubararika kugira ngo mukomeze mudufashe mu bitaramo bya buri munsi. Turabizi biragoye, kwitanga biragoye, amafaranga biragoye, ariko niko bimeze kugira ngo imiryango izakomeze ihumurike. Rero dusaba guhera ku wa gatatu ku rubyiruko inshuti za Isaac Ndayishimiye bazatangira bafite umwanya kugira ngo utange ubuhamya. Bazabitumenyeshe ku wa gatatu, ku wa kane hazavuga abantu bake bashoboka, kuko murabizi amategeko ahari. Ku wa gatandatu hazavuga abantu batarenze 4. Mbwire n'umuryango wacu, hari abantu bajya bashaka ngo bajyavuga ku wa gatandatu, hazavuga abantu 4. Muri abo 4 nawe bishize mu mutwe urahita wumva abantu bagomba kuvuga. Ababishaka babisaba imbere y'igihe. Murakoze cyane. Imana ikomeze ibagirire neza. Amen. Murakoze. Uhagarariye umuryango tugezaho amatangazo kuko bivuze.